Ahari anitwa Kwikezo Jean Paul aradufite ikibazo cy'ihene ihene ifite abadayimoni ihene imaze gukoresha abantu agisida barenga 20 ndora ukubise hasi wese igenda ruka amaraso amenetse yego hariya zihamaze imyaka irenga 20 nyirazo ni kavukire yanze kuhava bamwubakiye biraro ihene zaramuraniye zihora muri kaburimbo kandi kuri kaburimbo ntabwo bakihororera basaba ubuyobozi bwose butureberera ihene bakazivana kuri kaburimbo ziteza ibibazo ko abanyirazo niba kavukira afite ibintu bya karande yego izirimo umuntu kuko ishaka amaraso yitabonye amaraso ntabwo yagenda izo karande twakunda abantu bizeraga ibintu bya kera bibi ibyo nibyo nyine umuntu nyirazo azikoreramo kugira ngo aze areba abantu ku muhanda yabona harimo uwarangaye niwo acyucyuha agakoresha gisita tubibwirwa turabibona kuko buriya impamvu babaho abantu babi n'abeza babaho habaho imbaraga z'imana akaba n'imbaraga z'ikibi izo mbaraga z'imana nizo zituma tubona ibyo bintu nyirazo ni rasta bamwita rasta atuye hariya ni kavukire hariya turasaba kugira ngo bazivane hariya bazijyane mu cyaro na hene zorerwa muri kaburimbo mu mujyi wa kigali biba bimeze nabi cyane kuko iyo uhageze urikanga ugafata feri bavuga ati ya dayimoni igiye kumanuka ibyo iraha zikaba zigatumbera ikareba udafite izo mbaraga zo kugira ngo abe yabona icyo kibi nibwo imanuka kuko iyo harimo umuntu izishaka amaraso ntabwo izishaka ubwatsi kuko hari ntabwo uhaba ubwatsi ahandi butaba nko kuri njyewe umutima wanjye urananjya n'igihe nanga kuhati njye mvuga ati nimaca nkahora icyo kintu imbwa njye binera ubwoba nkavuga se nimaca nkahora icyo niriya ihene imwe dayimoni kuko twe turabizi turanabibona abantu barashize abantu bajya mu bitabo barajya muri batanu abakomeretse babaye ubumugabo ni benshi izi hene zimaze igihe hano muri karitsiye ariko bagerageje kuzubakira ikiraro kugira ngo zijye zibamo hanyuma hari igihe zijya zisohoka zikabacika zikagenda nyirazo ni umuyobozi ni umugabo witwa Rasta zirabangamye kuko niba zigenda mu muhanda kandi ubworozi butemewe mu mujyi wa Kigali ni urumva ko ari ikibazo cy'ibyihishe inyuma n'ugiye gufata imyanzuro ugiye guhamagara inzego zikomeye hari ikintu cyiza kikamutwara ubwenge agahita abireka ati mutwara ihene zanyu bazigeza hano ku ibiro by'akagari ushobora kuhamara amasegonda 5 bahita bavuga ati mutwara ihene yanyu natwe twarayobeye rwose mwadufashe ni bamwe mu bakora umwuga wo gutwara abagenzi ku magare bazwi nk'abanyonzi kuri bakomeje gutabaza abakorera mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima hazwi nka Nyabugogo aho bavuga ko babangamiwe na bamwe mu bashinzwe umutekano bakomeje kubibira amagare yabo nk'uko basobanura iby'iki kibazo nk'abanyerondo batumara aya magare bayatwara bayajyana hebo banyerondo ku Muhima dore n'ubu hari umuhungu wabuze igare no kuri uyu mugare kakamodoka kabo k'umurenge wa Muhima karaza kayatwara none abandi banyerondo bisanzwe bakaza bakaritwara waba utazi gukurikirana ugahera barayiba abantu bose babuze amagare abo ni bande bayibaba natwe tunyonga abanyarwanda ni bose batumariye amagare abanyarwanda batumara amagare njyewe ejo bundi umusiriba ejo narinde gusunika igare ndageze ari kuri marato ndebye inyuma numva umuntu ari gukurura ndebye mbona ni umunyarwanda wambaye imyenda y'ubururu arangije ngo n'iri gare naryo ntabwo rincika abariparitse hariya mbona haje umupolisi ni bamwe bahita fose ameze gutya ngo uhagarara sha mba ndahagaze hari arimo anaparika munsi y'igiti bafashe amagare nka 40 baje amagare abanyerondo barayasunika barayajyana ku Muhima kuko yavuga ngo umuntu ufite 7 ninde ngo turimuhe duhite twigendera ubwo abayafite bakayatanga waba utayafite bagahita bajyana ku Muhima ari ku Muhima harunze amagare ni nka 500 ikintu cyakorwa bazatubwira niba amagare hano batadushaka abanyonzi twiyanure tugende niba nta magare yemewe bayamaze cyane ntabwo aribo gusa n'abitira abasekirite ba koperative niba ngo amagare yacu abitira abasekirite ba koperative baza ari benshi cyane bagaragara hano ari nk'abasivili noneho watambuka n'umuturage bamwe bagaturuka imbere abandi bagaturuka inyuma bagahita bagufata igare ryawe bakarijyana wajya ati ni 5000 waba uri umusekirite waba uri umunyonzi usanzwe ufite umusego hano ikibazo gihari rero hano hari abantu benshi bafata amagare tutazi abanyerondo rero urutambuka bagahita bagufata mu kugufata bakakubwira ko igare rigomba kujya ku Muhima harimo ababa bambaye imyenda harimo ababa bambaye sivire yo witabaje polisi ngo biyibwire nta kintu gufashe yakubwira ngo uri mu mafuti kandi tumvise ikibazo cyawe igare rikagenda gutyo ugasanga uriburiyeyo kubera amagare menshi ntitumenya ngo ninde urijyanye iyo ugeze ku murenge barakubwira ngo twereka umunyerondo warifashe mu by'ukuri imodoka y'umutekano ije irimo abanyerondo
ntushobora kumenya ngo runaka ngo niwe wamfatiye igare icyamenye no kubona ko ari ubuyobozi ari aho hari abagabo sinzi umutwe bakorera ntago mbizi ariko umuntu arigurira igare agaturuka hariya igare bakaba barimukuyemo njyewe bamaze kuntwara amagare abiri ubu ngubu nariyakiriye ubu ngubu ndimo ndapagasa nemera nkarya ubusa ninongera nkigurira irindi nkacana karifatana kandi nta muntu nibye ntawe nagize ni nanjye ndimo ndashakisha ubuzima ese ko baba bafata ngo ibintu bigende bite njyewe ninongera kwigurira igare bakaritwara ubwo ngubwo nanjye nzajya mageragere mba ariko nagize bakomeza bagaragaza iby'iki kibazo cyabo ndetse bakagaragaza ko na zimwe mu nzego z'ubuyobozi zishobora kuba zishyigikiye aba banyerondo nyine abanyerondo b'ikibazo bafite ni ukuntu utambuka ukabura igare ryawe kandi uzi ko yarijyanye wagira ngo ugiye kurega uregera akagutererana ntihagire umuntu wagira ikintu agufasha komanda bakimara gufata amagare yaraje arabaza abanyerondo ngo ariko yitwa budaraza n'uwa kimisagara wo ku murenge wa kimisagara yarabaze ngo aya magare yo muyafashe ngo mwebwe bigenda gute nkamwe mwayafashe noneho abanyerondo bavuga ngo iyo twayafashe rero ngo amafaranga batanze ngo niyo twishyura kandi na none aho uba baza gukomanga ngo tanga amafaranga 2000 by'umutekano bari bafatiye igare amagare bayarunze ariko ubabaza ngo aya magare yo muyafashe mukayajyana ku murenge bigenda gute ngo bajya ku murenge sako bakishyura 10,000 ngo none se ibyo 10,000 iyo babyishyuye bibi bya leta bibi byanjye ngo aya niyo twishyura ni ukuvuga ko na komanda arabashyigikiye narire ubatuma ahubwo nawo nawe arabatuma ati mujyane n'ibigare byose mubona mu biyoragura abapolisi baduteza abakarane hano haruguru aba bakarane bapapuro hano kwa mutangana bakaza bakagufata umukarane agucaho kuko uba utazi ikimugenza agahita agufata yagufata umupolisi agahita aza akarugukuraho iyo wanze baragukubita dore ubugewe dore n'inkoni nakubiswe n'umupolisi hano nanze kuva ku igare umupolisi ahita nkubita inkoni hano ahantu aharwaye ibyumweru bibiri haranze gukira iyo utarivuyeho bagukubita n'inkoni zaga ariko turavuga isigaye ariyo yajya akiganirana singiye mpande banyandikiye ejo bundi se bamfashe nimongere urasaba ikintu no muri rusange njyewe ndasaba ko hajyaho inzego zizwi bakaba bati ubuyobozi bwa koperative ni ubungubu burimo abasekirite abangaba ni abasekirite batanu turabazi bazwi atari ngombwa gufasha umuntu hano w'umumarine ngo nagufate marine zikagufata cyangwa umukarani bakamwohereza ngo nagufate ngo baguce bitanu ngo baramuhaho nk'igihumbi cyangwa bibiri ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'uyu murenge wa Muhima ku bijyanye n'iki kibazo cy'aba banyonzi bakomeje kugenda bashyira amajwi yabo hejuru bagaragaza yuko babangamiwe n'aba banyerondo bakomeje kugenda babibira amagare n'ibyadushobokera ndetse tugerageza no kuvugisha ubuyobozi bw'ikoperative ikorera muri Nyabugogo nabo ntibabasha kutwitaba kuri telefoni yabo ngendanwa iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha.